Wow. Kunze badi sentensi twongiye kubasuhuza no kuba ikaze aho muhereye mu cyo bitandukanye by'isi no byo muri kora bitandukanye tubifurije guhirwa no kumererwa neza kandi niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri sentensi nibagirwe ko na subscribe na like kugira ngo iyi video ikomeze ikuryohere kandi ikomeze bane natwe muri kuri uyu muyoboro kugezaho updates zitandukanye ku makuru atandukanye y'imishinga minini y'ubwubatsi aho tugusobanura byinshi utaruzi ukabasha gusobanukirwa ukabasha kumenya byinshi mu buryo buri tekinike ndetse na byinshi utaruzi ukabasha kumenya ibyari kongeye kugaruka ku mushinga munini wo kuvugura imiturire mu gitega cyangwa se hazwi nko kuri mazi dore ko byajyanishijwe no gusana umu no ruhurura ya mazi nkuko n'umushinga wo kubaka cyangwa se wo gutunganya izi nzu wiswe ko ari Mazili Housing Project cyangwa se kuvugurura imiturire yo kuri ruhurura ya mazi uretse kubako uno mushinga wano mazu nkuko twayibabwiye habanje no kubaho igikorwa cyo kumanza kuvugurura mazi nka ruhurura itwara amazi menshi cyangwa se inyura amazi yaturutse ku makarisi atandukanye hano muri Kigali za Kimisagara za Gitega za Nyakabanda zose amazi ziyamena muri ino ruhurura ko aino ruhura yasanaga amazi menshi bikarangira Nyabugogo huzuye byahamanje ko kubaho umushinga wo kuvugurura yaba ari ikiraro yaba ari kubaka mazi cyangwa se no ruhura nyirizina ucica Nyabugogo murabibona ko habaye kubaka mu mpande beto mu hasi ndetse n'ikiraro kikazamurwa byose rero biri muri no proje cyangwa se byajyanishwaga n'uno mushinga wo kuvugurura na kuvugurura amazi kugira ngo habeho kugabanya cyangwa se kurinda abagenda Nyabugogo abagenda muri ibice byose kugira ngo amazi kuko muzi uburyo amazi yabaga ari menshi yuzuraga muri gare akuzura hano mu mihanda Nyabugogo ndetse no mu mazu atandukanye byose rero habaye kubikemura abaho kuvugurura amazi byose rero byajyanishwe rero no gutunganya n'ibindi bice bitandukanye harimo nko kubaka ikiraro hano kubambuka uva mu Gitega cyangwa se uva hakurya ugana cya Kimisagara ariko ndetse no kuvugura aho mazi yari yarangiritse cyangwa se no rura ya mazi yari yarangiritse rero ibyo byose byajyanishwe rero no kuvugura cyangwa se no gutunganya imiturire imiturire nkuko turi kubivuga imiturire hano muri uno mushinga mwiza uno mushinga uri kuzana impinduka mu miturire hano mu Gitega cyangwa se hano uko turi kwibona ano mazu ameze ateye amabengeza. Wow. Hari umukunzi wacu watubaje tse ko bari kubaka amazu meza bari kushaka gutuza abantu neza ese haba harateganyijwe cyangwa se haratekerejwe ku bikorwa remezo by'ibanze bizafasha abazatuzwa muri izi nzu aho yabaje kubijyanye n'ibibuga by'imyidagaduro bizafasha abantu kwidagadura kuko abantu ntago batura gusa mu mazu bagomba no kugira umwanya wo kwidagadura bakaruka mu mutwe bagakora siporo ubuzima bukagenda neza ndetse kandi n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye yavuze isoko abantu bazajya bahahiramo ndetse n'ibitaro ariko dutangira kubabwira iby'izi nzu cyangwa se by'uno mushinga muri video ya mbere twakoze twababwiye ko hateganyijwe byinshi bitandukanye bizafasha uno mushinga kugira ngo abazahatura cyangwa se abazawukonsoma cyangwa se abazawuturamo bazabashe kumererwa neza hategamijwe ibikorwa remezo bitandukanye birimo nko kubaka imihanda itandukanye izoroshya imigenderanire gukoresha cyangwa se kugendera muri uno mudugudu bizabashe koroha aho imihanda ubu ngubu iri kubakwa mu makaritsiye hahanzwe imihanda mishyashya ndetse ubu ngubu iri kuri faze ishimishije kuko ibijyanye no kubaka inkuta cyangwa se inkuta zifata ubutaka dore ko ari ahantu hahanamye igice kinini cyangwa se igihe kinini cyashize hari kubakwa inkuta zifata ubutaka bizi nka retaining wall cyangwa se mire dostanima mu bice byinshi byo muri ino zikaritsiye yaba ari kuva mu bice byo kwa ba mutwe abazi Nyamirambo hose hajya hahangwa imihanda mishyashya ikaza mu cyahafi ikaza ikagera hano mu Gitega ndetse no kuri ano mazu nyirizina ngaba ari kubaka ari no nikomeza ikagenda ikagera kwibagiro Nyabugogo ikomeza ndetse ikagera no kuri kaburimbo aho hose rero hahanzwe imihanda mishyashya ica no murano mazu byerekana ko rero ibikorwa remezo n'undi byitaweho si imihanda gusa twavuga kuko uko twababwiraga twabwiraga ko umushinga nyirizina harimo no kubaka ibijyanye na n'ibibuga byo byarakozwe kuko nk'ano Kimisagara ibibuga byaravuguruwe kuko twaberetse ko n'ikibuga cy'umupira w'amaguru cyavuguruwe kigashyirwamo tapi synthetique kugira ngo byoroshye cyangwa se bifashe abaza kuhidagadurira kuba bamererwa neza n'ibikorwa remezo byarongeye bisanwaho kugira ngo hamere neza ibyo nibijyanye n'imyidagaduro cyangwa se nibijyanye na siporo n'imyidagaduro
aho ibindi birimo nk'isoko poste de santé ndetse na ICD irerero ry'abana byose byarateganyijwe ko bigomba kuzubakwa dore ko hari fase ya gatatu igiye gutangira dore ko hari nimwe imwe mu mirimo yatangiye gukorwa nkuko muri kwibona imirimo yaratangiye aho hateganyijwe hektare zisaga 15 zizaboneka aho imiryango imwe n'imwe izagenda yimurwa n'icice cyo mu bice bikurikiyeho aho se rero iyo fase yo kubaka izo nzu izajyanishwa no kubaka ibyo bikorwa remezo harimo isoko harimo ICD ndetse na poste de santé ndetse kandi hakaba harimo no kubaka ibiro by'akagari kakora byose bigomba kuzajyanishwa na nino fase ya gatatu urumva ko ibikorwa remezo rero nabyo byarazirikanywe byose ntabwo batuza abantu ngo bibagirwe no gushyiramo ibikorwa remezo bizafasha abazaba batuye ahantu cyangwa se bazaba tujwe neza mu buzima bwiza bagomba kubaho neza bagomba no kuba bafite ibikorwa remezo bibegereye kugira ngo ubuzima bubashe kugenda neza cyangwa se bubashe kugenda neza kuri buri wese naho amazu agomba gutuzwamo imiryango isaga 648 arimo kuzura nkuko muri kuyibona bijyanye no gusakara gukingama inzugi n'amadirishya byo biri gusozo rwose imirimo igiri kugana ku musozo nkuko muri kuyibona inzu zose hafi ya zose banakoza aranje gusakarwa naho ibijyanye n'ibipande kuko bivuze kujyana gukora amasuku amafinisaje atandukanye imirimo irimo igenda irangira imigana ku musozo kuko ibijyanye no gukuraho imyanda ibijyanye n'amasuku nyine hanze imashini muri nako zirimo zikora amasuku ndetse na imashini zipakira zikuraho imyanda kugira ngo ahambashe gusa neza ishanse ndetse yatangiye gukorerwaho amasuku gukotera ibikuta murabona ko ibikuta byinshi byaranje gukoterwa ndetse amasuku menshi ibigaragara nuko biri kugenda birangira haterwa amarange naho yaba ari kuri za dare mu nkuta zizaterwaho amarange ibijyanye no kumastika byose birimo bikorwa kugira ngo bijyanishwe no gusoza imirimo iyo tuvuze ku mastika ni kumwe hamaze gutunganywa ibikuta ahate bipande kugira ngo bibashe kuringanira bibashe gusa neza nono nibasiga irangi ubona rwose hanyera ibyo ngibyo rwose nko muri kwibona hano kuri dare murabona ko ari byo biri gukorwa yuze ko no mu nzu agomba gusigwa kuko nta ntaga ari henshi cyane no ni bice na bimwe na bimwe kugira ngo inzu zirusheho gusa neza ibyo biri kugenda bikorwa imirimo isozwa tubibutsa ko izi nzu zirimo izifite icyumba kimwe iz'ibyumba bibiri iz'ibyumba bitatu ariko ibyo byose iyo tuvuze icyumba kimwe aba ari bya byumba byo kurara cya cyumba cyo kurara mo mituvuga bibiri nyine n'ibyumba byo kuraramo hakaba rero mo na toilette igikoni saro ibyo byose rero urukumva zirimo ibyiciro bitwabwa kandi ari nka bitatu aho ku mukozi tanga cyangwa se mukuzi ha abagomba kuzibamo agomba kuzagenderwa kuzo bari basanzwe bafite izo bakuwemo aho bari batuye yaba ari abatanze ibanza cyangwa se bakuye ahandi atandukanye bazajya bareba ise warufite izingana gute inzu yawe yari ifite akahe gaciro yari yanganaga gute noneho bagende baguha bitewe n'icyiciro wisangamo cyangwa se n'icyiciro usangamo tukwibutse ko iyi ni fase ya kabiri hagiye kujya fase ya gatatu fase ya mbere y'inzu zatangiye zarangije guturwamo nkuko twagiye tubibereka murabibona izi zo zarangiye mbere izindi rero ni fase ya kabiri izindi ziri kubakwa hagiye kuzakurikiraho ni fase ya gatatu kora subscribe rero ubundi dukomeze twibanire dukomeze tukugezaho update nk'izi ngizi imirimo itandukanye tugenda tukumenyesha byinshi bijyanye n'imirimo y'ubwubatsi itandukanye ubundi dukomeze twibanire ukore like ukore share kuri no video ubundi igere ku nshuti zawe igere kuri benshi dukomeze twibanire umuryango wacu wa Decent Sentence waguke bye bye na utaha ciao ciao.